kwamu daterekamo golazo. What the hell is this, man? What the hell is going? Atansara turebe mpira. Ni uswana ule kwarengari ya. Ndagukunda ti yego sha. Ako kanu nono. Mukagira hashtag. Ndagukunda ti. Njewe yanjye bivuga ati nkunda kandi nkundira umuntu. Navuga ati nkundira kandi nkundira abakunzi banje. Ubwo wowe uzajya umenshoni ngo ukunda nkunda kandi nkundira uyu muntu naka dukundisha abana bandi n'izina ry'Imana sibya bari byiza rata mwamfurame erega muri imfura abanyarwanda turi imfura gagacoza umuco nyarwanda nago twazibagirwa bitewe n'ibintu bya namataji amatinda ari kuza muri attention ishimwe jarane asamukaniza kabisa ra pedra ba mutreka sini kufre equipe ya Piararia eh yes way gipeti ni gihanga cyane ndakwemera wowe kabisa uri imfura cyane wowe uri Eric Semuhungu gende nyagasa uri umwana mubi njewe mana uyu muntu mwamumereye anyise Eric Semuhungu sha mwamumereye inka simbizi ndagukunda ati urakoze rata Claudine abantu nka ba Claudine koko ndagukunda cya nzagenda navuga koko nzabimite numvuga twatuzina nyine Square Sport TV kabisa mu dukande la ibintu bigenda neza cyane. Bingahe biracyarusa kusa ku mpande zombi ndagukunda ati yes we man ibintu biba biryoheye niyo apel nizajya mu mwobo nzayisanga Rayon Sports nizajya nzabereka zino match za my equipe reka mabwiza ukuri bitewe n'urukundo mutugaragariza niki muri weekend na classima mfite man nzajya mbibereka nta kibazo niyentegre muri system ndabizi muzageraho mu nkunde kandi nzaba izina riremereye cyane mfashijwe n'abantu yes ngiye mfite ubushobozi nago waza ngo nkange ngongo zagira iki njyewe na bintu nzijandikamo by'ibintu by'ibiyobyabwenge n'ibikiri bi groupe nazi yo bigi wowe uranega iminsi ushingiye kuki nzakora iteka n'iteka iyo umuntu akora amahirwe aramusanga ibi ngibi niyo naba nabizi niyo naba nabizi kubyogeza si mbwira ngo simbizi kubyogeza attention hanze hey Apeli cha kujitegu hano. Niyo nawa nabizi na marimiyaka tano wino minu mbili mwona rabi mbili. Na gubiba ho. Haba. Ngejo vondura mu mama. Muri nuzi rwose muri football femini. Uyu pshin. Mwomu ushu. Uyu pire. Mwomu washi nzuchira. Ha? Mferomene. Yari kumga kari bari gutegura amahugurwa y'imikino ya za football ya za netball. Ati uyu mwana ndamushakamo kistashi ndagushaka yarambiye kabisa jo muzabona amahugurwa nahitabiriye ndetse n'uyu media officer cyangwa ushinzwe ibintu bijyanye na media muri NPC ni umuvandimwe rwose Imabre nawe ambwiye ati muri abisikara amahugurwa kugeza no koreye Bugesera mu by'ukuri imikino ya goalball naho bumenye twagiye tukura nzajye niyo mpamvu no kuri ra content yanjye piracha nza nzangirageza mbahereza na content ku yindi mikino twiga amategeko umukino wa goalball niwo mukino urangira mu gihe ekipi gutsinze difference y'ibitego 12 match itirangiye niyo yaba ari amasegonda abiri kandi ni match imwe n'abantu batatu nyine batatu muri ekipi imwe n'abandi batatu mu yindi batabona ni abantu nyine bafite ubumuga bwo kutabona uri kumva ubwo rero iyo match ibiryo cyane ibyo bitego bashobora kugutsinda kandi zamuri ifite metero 9 uri kumva urumva niba rimeze urumva babigutsinda binata mike cyane rero ni match ibifite ubudasa cyane ifite amategeko yihariye nzagenda mbacanga imikino igiye itandukanye kabisa ibintu bigiye bitandukanye information zigiye zitandukanye muri bice twagiye tumenya tuba turi kugenda duhaha nyine ku ishuri hari umumenyi ndabakunda cyane muzankunde nanjye nzabakundisha ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye n'abandi bo tubihorere n'aba contre sexe attention tansi atansi kuba umuntu uremerese uri muri jende nta kintu wafashe umuntu naki utabanira abantu neza cyane nta kintu biba bimaze imana ubuse mubaraka ntiyakoze ubukwe ejo bundi mubaraka twizere ntabwo ndagutwerera ariko bitewe n'ukuntu uri umwana mwiza ndayashakisha si hejuru uri kumva ndayashakisha ngombe mushyigikire umuntu bita Eric tubazane ni umwana mwiza ndi gukora match kuri Magic Sport murabisiko umwaka ushize w'imikino batch zari turafi zose nazi koze kuri Magic Sport kuri TV
za shampiyona Rwanda Premier League rero niwe yamfashaga kubona marshive kabisa bakinyi kwa giyabana nabo akambira umukinyi avuye hana jya hano nkajya gukora match nyine commentary mfite information zihagije so nawe rero bitone ukuntu ari umwana mwiza ari open abasha akujyana inama ubukwe nzabutaha nikote mwarimu yakusemaga gakote ubwo rero mugende mu munsuriza cyane kasiye hejuru cyane kabisa asante sana nawe uri vuba cyane kabisa amazi kutwereka umukunzi we Erika tubazane na sahabu hakima agomba kumugara uko toste na sigari kuivanga kandi bano bana urabizi kwabashinje discipline nyeye kuri abakomeraga amashyiko yandi nyina amazi gutakaza ati wowe udusoro udushinza ngo dressing room yango tuba tujagaraza umuntu bita sahabu hakimu fita makuru she baba we nza bibinura umuntu bita byiringiro rage nago bishinyo bararama live babomora atansura tre kufra kufrira hameza cyane kabisa nubundi yige guterwa na Dauda Yusuf atansio Dauda Yusuf rahano yeza cyane pafa pira ni Victor Mbaoma nibyo bita Mbaoma rukuno bita bigira gutyo ngamwita Pavel ari hano sinzi buje mubyihangana ukuntu kakaje mu rwose Victor Mbaoma pira utera hanze ndakwemera ati eh munyandikiye mutwo tonu rwose ndi kudukunda cyane ariko na Josh mu mukunda cy'umuntu aba yamfashije kabisa eh ngundire Josh ngundire kerema ngundire Josh ngundire umucambuzi ngundire umukada ngundire emikabaka teye ubwo ngundire Judos bateye ubwo barahinda iyo ni generation ndukubwira izaza yo totera twiki turitsa kubanganya mibiriza abasore bamakakama mbabarira nyiza abambaza ati ni ingahe numusa kubusa yacyara busa kubusa gati mande zombi kabisa tasio reka turebe ari umuswane atansio swanizo yavuye kwa ba Omar Nyenga wo muri Zario Sport eh ariko rero mukande subscription tuzamura imibare kurebera hano rwose mutakanza subscription nabyo bibari ibintu bitari byiza cyane mukande ho rwose mukande mumbabari abari kuri Sport TV abari ku Ishoti eh aho songa umugende mukana kabisa ku Ishoti Square ndetse na Kigali Star TV kabisa yumuvandimwe Josh murabizi ko Josh mutakiri kuyibona ubwo rero niyo ngiye ariho ari kugenda yizamura umunsi mike n'undi kandi niwo muntu ugira ishoro ryiza nandi ndabiza randenze azongera agaruka hirita hiri ahinda nka moteri umunsi nagarutse bizaba ahirita nk'imongo imongo igiwe ugitwa imongo urakize bakore sabusira imongo irakorora nabi hirita amazwi y'ibikoko biteye ubwoba cyane imongo irakorora nyagasani ngo ararara ariko subuti stash none akora iki ti stash mwarimu ubu ngiye nkora iki ngenda ubise ni mumereze ikintu nkora ni mumbwire muri comment imongo irakorora inuzi kagira iki inari gatonoma ihe ni gahebeba inki kagira iki kabira tistash akora iki mwarimu mumbwire rwose njyewe murumva meze ibyo muma nibyo nemera ni star ry'Imana ndababwiza ukuri ko njyewe mura ndabakunda ibyo mwambwira rwose nago nabikwepe numva tistash ranwigira ariko samwigira ndabyemera ndagukunda ticha gusa abo azaho zizo ni kabisa ni izina ry'Imana sindayigaje ato ubuzemo negereje ibyo bambwira ubu ngubu abantu bazana abantu baraje bamubita ibintu by'imirimo attention ye baba we mbega ishoti we yari gerekeza mu izamu nako Perfect nsimu ya Congo Brazzaville ari kukurikira ibaro Musanze FC gukishamo nayo gakora ibintu biryoshye hari abantu babadufatiyeho bari kwikora ama live babafashe ama link yacu bakagenda kwerekana nge nago nzabatera strike mutuze yandi umuntu wabantu mujye mukura rwose n'ama video mujyana na muntu nziruka inyuma mbashaka iki namwe muri kwishakishiriza Nese ku muntu yandi bakareba numuntu eh ni zina ry'Imana pe mwamfura mwa muntu tuzagenda niruka inyuma ngo yanwari ibintu nibiki nibyo oya ngiye ni platform siyo mbangamije y'amafaranga rwuki mbona n'amafaranga yo kubaho ni platform kabisa nzagenda nyibyaza ibindi biremereye
nanuma faranga nyivana ubwo amafaranga nyavana mu bantu babarayikunze ndetse no mu bindi bikorwa ngo ariko bigizwe mu ruhare n'icano bise nka miliyoni shakwa nayo na ifashe rwose kuba nakashinga mu kwa munane na mwaka imaze pe na miliyoni shakwa nayo ishikiye kandi tavuye kuri icano ivuye mu bantu mu bindi bikorwa bye bitandukanye ubwo rero namamvu yo kuza ngombira abantu ngo ngo n'umwese ngo ndakubita striker uri kunyerekana ngo link wa Ivan ndabiza hano nabandi bantu bahari bari kwerekana iyi match kandi ubwo abantu bashobora kuba bayirebera ahantu hagiye hatandukanye niyo mwaba muri kwireba n'andi atandukanye uwo muntu umuvandimwe nawe n'uwacu mu mukunde ariko nyine ubwo muzogaruka muze kuri main source ubwo ni kweya na ni shot bindi bwo ngubwo nyine muhita mwumva nyine urwego bahagaze sibyo se ngo mba mbomoyemo nyine gake yababyihangane ariko nabacu nyine atansara turebe umuvandimwe mujyaneza Frodoari umpira usubiza umuvandimwe yaturebe Dauda Yusufu Yusufu Dauda balele Yusufu atansara katurebe kabisa cenga bana liruka ngapenera arenga umurongo wa nyitwe kabiri ara utakaza ugarukira n'undi muvandimwe atansio Patrick Niginama cyangwa mu ugarukira ndashimiye Tiotone china neza cyane sura ekipe ya APL FC zamuka Tiotone Dodosi Dodosi Tiotone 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 mitansuzu muvandimwe Dodosi kuri umweze FM ryo kwa gatanu twe dufitanye ikiganiro ariko ari bujye gusisengurayo ariko nagize imbogamizi mu by'ukuri atansiyo mpira urarenga mukuze ndetse n'umuntu bita Eugene ndabarasa ajya nasisengura kuri platform yacu kabisa mwe muramuzi abantu bamfasha rero b'abanyamakuru bakabasha kugaragara kuri platform zanjye baba bari kunzamura nanyuma mbahereza credit nabangabo Robert mwarababonye abantu nka bapita mwarababonye ijundi yaranavutse mukandi akanyeri irira makeke abakiyashoboye ngi ibintu by'amasukari reka da ndashaka kugira imyaka ijana nzajya nirira ibintu by'ibi ibintu bikomakomeye kabisa by'imyumbati n'ibintu by'ibikoro n'ibintu by'ibiharage ibintu by'ibijumu kabisa besho nagwa birya ibijumu ngo none si match li live ariko Godwin Udipo Maestro International Union Nigerian ni bebe Godwin Udipo mwamubonye nyine asoka mu modoka hengetse ingofero tipe afite umusaya rwasajya n'ubwo ingoni yago eba aba uhita umutinya yeba aba we Godwin ni igisore none agifite uburyo bira bidireza kibizirikira hejuru kuko tubona ni kagoma yeba aba we reba nimero 8 reba sha ni igisore pe kiri pigimi giciye bugufi yes we bamukunde rero bamwangira iki subundi niyo yaza aba asimbuye ariko ni uwanyu mwaramwishyu ariko na vici se yisararanga ari agenda ababwira turakikorere bakikorere mvuka akikorere mvuka atukutuntu tw'utuntu tw'utunya nuza kutunya seribish kandi amandano kabisa kwa Darikonovic urakaryifu yirisha mboka aza nka cya gisamake ugiye kukiresha vo ariko ibintu bya biteye ubwoba gisama ari aboro nari ngiye kwavuga ariko bagira isamake nziza cyane kandi na nari sigari kwa kundi twaje gukina na Musanze ni hari aturira buriya ni hari atuya tucara niho mwiterekera tukiterekera tukabiguguna gisamake